Ati bamwe muri twebwe Abatutsi Barazitemye mu ntambara. b'Abanyekongo ngo Ntabwo dusigaye twumva twabihakana, ariko urukumva baratahutse byabaga bishoboka ko bananiwe Imana yaturema guhangana bushyashya n'ibibazo, kuko ikaduha intambara ije, amazuru manini. haba umuhunde, haba umushi, haba Ngo umuhavu, kuko arapfa. aya mazuru y'Ubututsi Ariko niyo ugasanga Kagame baziye mu akoresha zina none ryacu asigaye ngo yaradushyize mu Abatutsi, muriro, ngo aho Abanyamulenge, utambutse hose ubona utwo bakureba mu tuzina jisho. Ati none tukadukoraho. Wemeye ko akaga ku isi, tugiye muri kugusha Afurika, ngo ni uko turi umuntu kumva ko usa M23 nanone n'Umututsi, igiye gutsindwa. ubu umuntu Tuzagira u Rwanda usororotse se? Reka Oya, mbivuge, twebwe kuko nibwo twari buzima twaranze ko twabayemo, tutazakandagira i Rwanda. tutabasha None twe kuzunguruka twasigaye Afurika, hari hano, aho utapfa Kagame atubujije kujagata, aho twaba. usibye Murumva wenda aho abajya mu bagira mahanga, kuko wenda agatekerezo. haba umutekano. Nyabunaka nimuhaguruke Noneho muri turwanye iki gihe iyi turimo ideology y'abariya muri basongozi bo muri Kongo, FPR ku Inkotanyi. buryo nihaboneka baravuze Nta ngo Muhutu, intambara nta irashize, habonetse Mututsi, amahoro. nta Mundande, nta Mufuriro, nta Yewe, Mubembe, nta umva, Munyamurenge, nta icyo Munyindu, nzi, twese turi umuntu bene azifuza muntu. izuru rigufi. Ayo amaraso ay'umwe uva Keretse hari n'undi nawe M23 bibaho. nizategeka igafata Haracyariho ubutegetsi, ibyiringiro ibyo turabyemeye, yuko bazagira twasenya izo umutekano. nzangano zazanywe Ariko na nabo FPR ntabwo baba Inkotanyi, boroshe, ni tukubaka amaraso igihugu cyacu gusa, kandi ni tukabana. amaraso. Abantu bavuga Waje ikirimi ugisanga cy'Ikinyarwanda, reka uzagisiga. noneho nihangane nishiremo akanyabugabo, ntere kuvuga Ariko ngo wisiga tusibike uteranije abantu mutasamira hejuru. Abana uzaba warabyaye Bakunda ikintu cyo nabo nanjye kwikurya. nzaba narabyaye. Nta mpuhwe, Faites nta attention. mpuhwe, nta mpuhwe Murakoze tugira. cyane. Ni ukuri, Tujye ku zindi twaravugaga topic. kuko bahora batuvangura ngo ukakuna na Ariko mututsi, unakuna na twigishe icyo kintu inyigisho twarakibazagaho, nzima zo ugasanga twatashe izo ku ishuri nzangano turukurira, n'ubwicanyi n'amoko, turukurira, amazuru manini uri gukina n'amatoya n'abandi, wakumva n'ibiki. ikigaragazo kiraje Sinzi bamwe ngo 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 ntabwo ninga, bavuga ngo abandi mututsi ninga, ure abandi ngo bene bogolia ile Sebahinzi, bogolia abandi niki ngo bene ni yambwa ibi iba mu bintu ni ishyamba. ibiki? Toka shetani kwa jina. Reka nkubwire, tufite Ati bamwe muri twebwe Abatutsi b'Abanyekongo ngo dusigaye twumva byabaga bishoboka ko Imana yaturema bushasha ikaduha amazuru manini, ngo kuko aya mazuru y'Ubututsi niyo Kagame akoresha none asigaye yaradushize mu muriro, aho utambutse hose ubona bakureba urujisho. Ati noneho akaga tugiye kugusha ngo ni uko turi kumva ko M23 nanone igiye gutsindwa. Tuzagira u Rwanda se? Oya, twebwe twari twaranze ko tutazakandagira i Rwanda. None twe twasigaye hano, Kagame atubushije aho twaba. Murumva aho umuntu agera agatekereza gutyo? Nyabunaka nimuhaguruke turwanye iyi ideology y'abariya basogosi bo muri FPR Inkotanyi. Nta Muhutu, nta Mututsi, nta Mundande, nta Mufuriro, nta Mubembe, nta Munyamurenge, nta Munyindu, twese turi bene muntu. Ayo amaraso ay'umwe uva nayo n'undi nawe niyo ava. Haracariho ibyiringiro yuko twasenya izo nzangano zazanywe na FPR Inkotanyi, tukubaka igihugu cyacu kandi tukabana. Waje ugisanga uzagisiga.